iyo bavuze ngo umuntu nta muco agirana bashatse kuvuga iki murakoze nibyo koko bajya bavuga ko umuntu nta muco agira ubundi iyo bavuze ngo umuntu nta muco agira nuko hari imyitwarire imwe n'imwe baba mubonyeho idahuje n'indangagaciro cyangwa se kangomeze nuko aba agaragayeho imyitwarire itahitse cyangwa se itari myiza ku gihugu cye ndetse na sosiyete nyarwanda muri rusange nimero ya mbere mu cyongereza